solange kanda muta du munyarwanda kazi abantuye muri Canada ndi conseillère d'alimentation no kuvuga nigisha abantu ibijyanye n'imirire noneho ushaka kubyiruha ushaka kutibiro ushaka kugumana n'ibiro donc byose biri hamwe byo nigisha uburyo nigisha bwitwa équilibre alimentaire no kuvuga ngo igute ushobora kurya bitewe n'intego yawe ufite waba ushaka gufata ibiro nkuko nayivuze ushaka kubigabanya waba ushaka no kugumana ibiro byawe ariko uticishije inzara nkuko wenda amarejime menshi twabigenzaga cyangwa se twayakoresheje cyangwa bayakoreshaga bigenza ikindi ni uko uburyo bureba umuntu uwo ari we wese guhera ku mwana no kugera ku muntu mukuru ubu buryo namumenye maze kubyara kuko maze kubyara nari ndi ku biro 82 noneho ndabwiga ndagukoresha nza guta ibiro 15 mu gihe cy'amezi atatu ni ukuvuga ngo ubu ngubu ndi ku biro 67 mvuye ku biro 82 kubera ko nari nsanzwe nkoresha amarejime yo kugira ngo nte ibiro narayakoresheje ibiro bikagenda ariko bikongera bikagaruka ngezeho ndibwira nti hari uburyo byanze bikunze nshobora gukoresha ibiro nkabita ariko ntibyongere kugaruka noneho nkora ubushakashatsi nza kubumenya ko buhari bwitwa équilibre alimentaire noneho ndabwiga mbwize mbasha guta ibiro neza nta ntishwe n'inzara noneho mbona ko ari uburyo bwiza kandi abanyarwanda benshi bakeneye kandi batazi navuga ntireka noneho mbwige mu buryo burambuye kugira ngo mbashe no kugera no ku bantu benshi cyangwa ku byiciro byinshi bitandukanye kubakeneye ubwo bufasha ku muntu rero wamaze kumenya uburyo akoresha équilibre alimentaire dufashe urugero nk'umuntu ushaka guta ibiro arabukoresha neza noneho bikaba bituma yata kugera ku kiro kimwe mu cyumweru cyangwa se ibiro bine mu kwezi noneho bya ibiro bine bye yataye mu kwezi cyangwa se ashaka guta ibiro byinshi iyo arangije guta bya ibiro bye aho yagombaga kugira niba yihaye intego yo guta ibiro 15 cyangwa se 20 iyo yabigezeho yiga uburyo ki agomba kuguma kuri bya ibiro bye noneho ntibizongere kugaruka équilibre alimentaire rero ni iki ni ukuvuga ngo ibintu dukeneye kurya biri mu byiciro bine ibyo byiciro bine uko bimeze umuntu umubiri w'umuntu urabikeneye icyo ngewe nkora ni ukwigisha abantu noneho umuntu yamara kumenya ibyo byiciro bine by'ibyo agomba kurya we akihitiramo akurikije icyo akunda ntabwo ari mbega ntabwo umuntu agomba kwiyima ikintu akunda ahubwo amenya cya kintu nkunda narya ingano gute ku buryo nongeraho ibindi bintu muri ibyo byiciro bine umubiri wanjye ukeneye simbashe gufata ibiro cyangwa se mbashe guta ibiro ni uburyo bureba buri muntu wese yaba reka mbere wenda ku bantu b'abagabo ushaka gufata ibiro ushaka kubita iyi porogaramu iramureba kuko niho yigiramo uburyo ki ashobora kurya akagera ku ntego ye noneho tugeze ku badamu harimo abadamu batwite cyangwa se abadamu bonsa cyangwa se n'abarangije konsa cyangwa n'abakobwa muri rusange bashaka guta ibiro iyo porogaramu buri muntu wese yayikoresha noneho tukagera no ku bana cyane cyane kuko umwana iyo ahereye akiri mutoya azi uburyo agomba kurya ibyo abona mu rugo bategura nakura nawe nibyo azakoresha bityo bimurinde kongera kuba yafata ibiro byinshi adashaka iyi porogaramu yamfashije guta ibiro 15 narebye ukuntu byari byarangoye kuva haciye nk'imyaka nk'icumi ngerageza regime nkafata regime buri mwaka byanze bikunze nakoraga nka regime nk'eshatu mfata ibiro nkongera bikagaruka nkongera nkabita bikagaruka maze kureba ukuntu ari uburyo bwiza bworoshye kandi nakunze cyane naravuze nti ntabwo nabyihererana reka noneho mbashe no kubyigisha abandi ku muntu uzi yuko wese yananiwe guta ibiro ubu buryo nigishamo ni uguhindura ubuzima bwawe ntabwo bivuze ngo nibuhindura ubuzima urajya kurya ibintu utakundaga aho wumva ubabaye nk'uti ese ikintu gikundaga ndakireka bigende gute oya ahubwo ufata bya bintu wari usanzwe urya mu buzima bwa buri munsi ukamenya uburyo ugomba kubirya ku buryo bitakubyibushya kandi ukabisangira n'abo mu bana bose noneho ku buryo niba ufite n'abana bakura bareba ya ndyo nziza nabo bakazakura badafite umubyibuho ukabije kuko iyo urebye cyane cyane nk'abantu bigisha kunanuka cyangwa mfasha kunanuka nibo ndi kuvugaho cyane barabyibushye kandi bafite n'abana babyibushye cyane
none rero umuntu wize ubu buryo azagukoresha mu rugo iwe abikoreshe nabo babana n'abana bakure babibona ukuntu bigenda kuko ntago ari regime niyo mpamvu ndi kwinsista cyane ntago ari regime kuko regime urayikora ukahita uyihagarika uyihagarika iyo bikagaruka ubu buryo urabukoresha n'ubuzima bwawe bwa buri gihe ntago uzabuhagarika kuko nta kintu uzaba wiyima noneho kuko nasanze ikibazo kinini kiri mu mitekere njye mu busanzwe ibyo guteka ni ibintu nzi ni ibintu nkunda abantu mfasha muri iyi programme mbereka cyane cyane ukuntu bagomba guteka kuko iyo umuntu umubwiye ngo nahindure indyo ye afate ibyo nasanzwe arya abikosore ukamubwira ko ari bwongeremo imboga n'urugero akaba atazi ukuntu ari buziteke abo nibo habimo ikibazo rero kuko nasanze abantu benshi bafite n'ikibazo mu mitekere ahantu nshyiramo imbaraga cyane nkamwereka nti fata bya bintu rusanzwe urya bikosore muri ubu buryo ariko noneho biteke gutya ku bantu bose bakoze regime ibiro biratakara ariko bikongera bikagaruka noneho ku bantu bashaka gufata ibiro kuko barahari bambwira bambaza ukuntu bashobora gufata ibiro pito icyo gihe ngiye cyo nkora ntabwo ari bwa buryo umuntu asanzwe amenyereye avuga ati ngiye ndashaka gufata ibiro akaba yarya ibintu bibyibushya bitari byiza ku mubiri bishobora no kumutera indwara ahubwo mwereka mu byo asanzwe arya ni igiki kiburamo kugira ngo umubiri we ubashe gufata ibiro ntabwo icyo agomba gufata ari ibinure ahubwo agomba gufata nabyita amase biskere cyangwa se mu kinyarwanda inyama